twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kuri uyu mugoroba mwiza urimo umunsi Uwiteka yaturemeye kugira ngo twishimiremo kandi tunezererwemo tubaye ikaze turabishimiye kubana namwe kandi mwumve muguwe neza muri Kristo Yesu mwumve mufite amahoro y'Imana mu mitima yanyu muturije mu mwuka wera muturije imbere y'intebe y'imbabazi y'Imana mu izina rya Yesu nk'uko twabiheshejwe na Kristo umwana w'Imana gushobora kwegera iyo ntebe y'imbabazi iyo ntebe y'ubuntu umve na uraho hantu ushobora guturiza nubwo tuba turi mu bihe nk'ibi byaguma mu rugo ibitanoroshye mu buzima bwacu bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye ariko urenze amaso urebe Kristo umwana w'Imana uko biri tubwira ngo dutumbera Kristo ari we banze ryo kwizera kwacu kandi ari we gukomeza uzamure kwizera kwawe tumbere Kristo nutumbere iyi minsi icumi tugiye kumara tugumye mu rugo nutumbere ibibazo wumva utekereza guhura nabyo ntugire ikintu wemera ko aricyo ushyira mu mutima wawe no mu bitekerezo byawe ahubwo urushaho gutumbera Kristo we banze ryo kwizera urushaho kumwizera ibi byumweru bigera kuri bibiri bikubere impamvu yo gushobora noneho kwita kuri Kristo no gushaka kumenya neza Kristo uwo ari we muri wowe no kumenya ibyo akora mu buzima bwawe ibyo yarangije ku musaraba i Golgota ibyo yavuze ngo byose birarangiye utangire gutekereza muri ubwo buryo utangire kwibwira muri ubwo buryo we kwemera gutwikirwa n'iyi minsi we kwemera kuremererwa Uwiteka akomeze kubana nawe umve uguwe neza muri Kristo haleluya ibyo nibyo byiringiro by'abizera ni ugukomeza kumva twizeye Imana no mu bihe uko byaba bimeze kose byakoroha byakomera dukomeza gutumbera Kristo we banze uryo kwizera haleluya turacyari muri ya nyigisho yacu twavuze kwa kabiri ushize twavugaga uburyo bwo gufunguka kw'amaso yo mu mwuka gufunga kw'amaso yo mu mwuka tuzi neza yuko niba Imana yararemye amatwi ikarema amaso ntabwo ari ibingibi biri fizike gusa bigaragarira amaso y'abantu ahubwo hari n'ibyo mu mwuka haleluya reka dusome icyanditswe cyo mu migani ne nakivuzeho ariko reka tugisome mu migani ibice byaho 20 umurongo wa 12 uravuga ngo ugutwi kumva n'ijisho rireba byombi byaremwe n'Uwiteka haleluya ugutwi kumva n'amaso byose byaremwe n'Uwiteka kandi tuzi neza yuko niyo tuvuga ngo Imana twizera irareba irumva iyo dusenga tuzi ko Imana itari mu buryo buri fiziko nk'uko duhagaze mu buryo bw'umubiri tuzi ko Imana iri mu buryo bwo mu mwuka rero niba iri mu buryo bwo mu mwuka ikarema amaso yaremye amaso ntayo nayo ifite yaremye n'amatwi nkayo nayo ifite nuvuga ko mu buryo bwo mu mwuka dufite amaso y'umwuka tukagira amatwi y'umwuka tukagira ndetse izi sense zose kwa eshanu dufite mu buryo bw'umubiri niko no mu buryo bw'umwuka ziri ibyo nibyo twavugaga ubushize ni nabyo tugiye gukomerezamo ubwo buryo bwo gushobora gufunguka amaso y'umwuka yawe agahweza akareba neza nk'uko icyo cyanditswe twari twifashije cyo muri Zaburi y'119 umurongo wa 18 watubwiraga yuko iyo mwanditsi wa Zaburi avuga ngo hwejesha amaso yanjye hwejesha amaso yanjye mbashe kureba ibyo mu mategeko wavuze cyangwa se ibyo wandikishije mu gitabo cy'amategeko cyangwa se mu ijambo ry'Imana cyangwa se muri Bibiliya utunze nanjye ntunze ndimo gusomamo uyu mwanya cyo cyanditswe cyari cyatubwiye ngo hwejesha amaso yanjye kugira ngo ndebe ibitangaza byo mu mategeko yawe haleluya twaravugaga ngo
mu ijambo ry'Imana mu byanditswe byera nkuko muri Timoteo babivuga yuko ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana kandi bifite umumaro ku buzima bw'umuntu umumaro baravuga muri cyo cyanditswe imimaro gishobora ibyanditswe byera ijambo ry'Imana ishobora kweza umuntu rikamutunganya rikamushyira mu murongo wo gukiranuka nuva ko mu byanditswe byera cyangwa se ijambo ry'Imana cyangwa se mu mategeko nk'uko hano muri Zaburi barimo kuvuga iyo umuntu ashoboye kurebamo agakuramo ibitangaza by'Imana agakuramo iby'Imana igambiriye gukora mu buzima bwe haleluya ibyo bivuze yuko ubirebesha amaso mu mwuka ntagara amaso asanzwe uyu mwanditsi wa Zaburi yavugaga ngo uhejesha amaso n'amaso yo mu buryo bwo mu mwuka ayo maso yo mu buryo bwo mu mwuka niyo ahweza akareba mu gitabo mu ijambo ry'Imana agakuramo ijambo rifite ubuzima ijambo rishobora gufasha ubuzima bwawe ijambo rishobora gufasha mu bugingo bwawe bw'iminsi yawe yose haleluya kandi iri jambo iyo umuntu abashe kuri kurama karyumva rivuga ibitangaza by'Imana ririmo gukora kw'Imana ririmo imbaraga z'Imana ririmo ubuntu bw'Imana iryo jambo nago rifasha wenyine ntago rifasha wenyine nubwo ari wewe wafungutse amaso yo kubyumva no kubireba no kubimenya ntago ari wewe wenyine bifasha ahubwo bifasha n'abandi bose bifasha n'abakuzengurutse bifasha nabo mu rugo rwawe niba uri umubyeyi bifasha n'abavandimwe bifite uburyo bifasha buri muntu wahura nawe cyangwa waba uri kumwe nawe haleluya Yesu nashimwe cyane rero ubwo buryo nibwo twavugaga yuko muri ubwo buryo bwo gufunguka kw'amaso mu mwuka niho munashobora kumva ndetse iyo umuntu yumvise cyangwa akareba bizana ubumenyi muri we hari ibintu amenya hari ibintu asobanukirwa hari ibintu yumva amenye neza akamenya neza haleluya ndetse icyo gihe bizanamo n'uburyo bwo kwizera bizanamo n'uburyo bwo kwizera ariko tutari twinjira muri icyo gice reka tubanze dusome iki gice cyo muri Luka twari twavuze naho ubushize ariko nago twavuze neza uburyo bw'icyanditswe uko kimeze twakivuze mu magambo gusa tutagisomye reka tugisome kugira ngo tucyumviremo neza Luka ibice 24 duhere ku murongo waho wa 13 ni ndabona biraba bimeze nk'aho hari amagambo menshi tugiye gusoma ariko mwihangane ndasoma vuba vuba hanyuma tugerageze kumva neza kuko hejuru umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu yiyereka abigishwa babiri bari mu nzira ijya Emausi abiyereka nuko atabiyeretse ntago bashobora kumubona haleluya rero kugira ngo abiyereke hari icyo abakoraho hari icyo abakoraho kugira ngo bashobore kumureba nuko uwo munsi babiri muri bo bajyaga mu kirorero cyitwa Emausi kuva i Yerusalemu kugerayo ni nka stadio 60 nuko baganira ibyabaye byose bakiganira babazanya Yesu arabegera ajyana nabo ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya haleluya amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya aya maso bavuga angaha abuzwa nagara aya maso yo mu buryo bw'umubiri kuko amaso yo mu buryo bw'umubiri baramubonye yuko babonye umuntu bafatanye urugendo ko nkuko batubwiye uburyo hareshya bari babonye umuntu wundi ubafasha muri urwo rugendo ibyo baramubonye ibyo barabizi neza ariko hari icyo batabonye cyo kuba ari Kristo wa wundi wapfuye noneho akaba yazutse haleluya ibyo nago babishoboye barabihishwa ntibashobora kumureba ngo bamumenye arababaza ati muragenda mubazanya ibiki bahagarara bagaragaje umubabaro umwe muri bo witwaga Kileopa aramusubiza ati mbese ni wowe wenyine mu bashyitsi b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi arababaza ati ni ibiki bati ni ibya Yesu w'i Nazareti wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose kandi twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza rwo gupfa bakamubamba kandi twiringiraga yuko ari uzacungura Abisiraheli uretse ibyo
dore uyu munsi wa gatatu uhereye aho ibyo byabereye none abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse bajya ku gituro ntibasangamo intumbiye nuko baraza batubwira ko babonekewe na marayika bakababwira ko ari muzima kandi bamwe muri mu bari bari kumwe natwe bagiye ku gituro basanga ariko biri uko abagore batubwiye ariko ntibamubona arababwira ati mwabapfumwe imitima yanyu itinze cyane kwizera iby'abahanuzi bavuze byose haleluya none se Kristo ntiyarakwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe haleluya niyo ureba uburyo Yesu Kristo atangiye kwabwe bamubwiye story y'ukuntu byagenze ariko kuri uyu murongo arababaza ati mwabapfumwe imitima yanyu itinze cyane kwizera iby'abahanuzi bavuze byose haleluya ikibazo impamvu badashobora kumenya ko yanazutse badashobora no kumubona nuko batizera iby'abahanuzi bavuze iby'abahanuzi bavuze byari mu gitabo cy'amategeko byavugaga ko azapfa yarangiza akazuka haleluya niko byavugaga bivuze iki bivuze ko muri cya gitabo cya Zaburi ko twavuze hwejesha amaso yanjye kugira ngo ndebe ibitangaza byo mu gitabo cy'amategeko haleluya ibyo bitangaza byo mu gitabo cy'amategeko nibyo bitangaza nibyo jambo ryanditswe n'abahanuzi nibyo byagiye bivugwa n'abahanuzi ariko kubera yuko badafite amaso mu mwuka ashobora kubisoma ngo abirebemo barebemo ibitangaza bamenye yuko n'ugupfa kwe ni igitangaza no kuzuka ni igitangaza ngo bibe biri mu mitima yabo niyo mpamvu babwira imitima yanyu itinze cyane kwizera iby'abahanuzi bavuze byose imitima yanyu ubu buryo avuga imitima ni uburyo bw'uko mu mitima kubera yuko aya maso yo mu buryo bwo mu mwuka Bibiliya uko igenda isobanura usanga bigaragaza n'umutima imitima yacu imitima ikeye imitima ishobora kuba ifungukiye iby'ijuru imitima ifungukiye iby'Imana ibyo nicyo biba bivuze nako imitima yabo itinze kwizera imitima yabo iranangiye inangiye kubyo kwizera iby'abahanuzi bavuze iby'abahanuzi bavuze nago bashobora kubirebamo ngo bumve babonemo ikintu cy'igitangaza cyangwa se n'amatwi yabo ashobore kubyumva haleluya Yesu nashimwe cyane none se Kristo ntiyarakwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe kuko ibyo ni byanditswe byari bihari yuko Yesu Kristo azababazwa noneho nyuma yaho akazuka akinjira mu bwiza bwe akarabagirana yicaraye iburyo bwa data wa twese uri mu ijuru haleluya ariko kuzamurwa kwe kwicana na data wo mu ijuru nuko hari ubutsinzi ku buzima bwacu nimo bivuga ngo twicanye na Kristo mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka haleluya nuko Kristo amaze kunesha urupfu amaze gutsinda urupfu amaze gutsinda icyaha yarazutse yicara iburyo bwa data wa twese uri mu ijuru haleluya ngo Imana imuzuye ngo imushyira hejuru y'imbaraga hejuru ubutware hejuru ubushobozi ndetse ngo hejuru y'ubwami ngo hejuru y'izina ryose rivugwa atari muri iki gihe gusa ahubwo no mu bihe bizaza haleluya nuva ko ahantu yicajwe hejuru ngo niho twicaranye nawe ni uburyo bwo kumva bwo kumenya neza ubwo buryo iyo ushobora no gusoma bene ibyo byanditswe ugashobora kumva neza nicyo bivuze ugashobora kureba mu kumva ukamenya neza yuko hari ahantu wicaranye na Kristo mu buryo bw'umwuka mu ijuru haleluya hejuru y'ubwami hejuru y'ibibazo hejuru y'ibiteye ubwoba hejuru y'ibintu ibyo ari byo byose mu izina rya Yesu ugasiga wumva uri hejuru yabyo kubera yuko hari ahantu wabikuye amaso yo mu mwuka arahweza neza ushobora kubisomamo urabyumva neza biza muri wowe biza mu mwuka wawe biza mu mutima wawe umutima wawe ugacya ukamererwa neza ukagubwa neza ukagira amahoro yo mu mutima kubera ko hari inkuru nziza ufite ukuye mu ijambo ry'Imana haleluya Yesu nashimwe cyane ariko hasi arakomeza arababwira ngo atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we ahera kuri Mose nini gitangaza nini kibazo kinakomeye no muri ibi bihe byacu naho umuntu ashobora gusoma ugahera mu itangiriro kuko Mose ibi bitabo bitanu bya Mose bavuga ngaha
ababwira ibya Mose nuko ni muri ibyo bitabo bitanu bya Mose tujya dusomamo. Ariko kuba abantu badashobora kubonamo Kristo ni igitangaza, ni ikibazo gikomeye. Huko hano we aravuga ngo atangirira kuri Mose no kubahanuzi bose, abasobanura ibyanditswe byose bya ibya mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Haleluya. Nuko mu byanditswe byose uhere mu itangiriro ukageza mu byahishu byose bivuga Kristo wapfuye akazuka, byose bivuga Kristo umwana w'intama w'Imana. Ni nawe ushobora gutuma aya maso mu mwuka afunguka, ni ushobora gutuma umuntu ashobora kumva akamenya. Haleluya. Kwanza ibyo ngibyo bibera mu buryo bw'ijambo ry'Imana, mu butumwa bwiza. Niyo mpamvu Pawulo muri cya cyanditswe twasomye ibyakozwe n'intumwa ibice 26 umurongo waho 18 iyere ku murongo wa 15 niho bisobanuka neza. Pawulo arimo kuvuga ubu buryo Imana yamufashe cyangwa se Kristo Yesu uburyo yamufashe akamufata akamugwa gitumo. Haleluya. Ngo akitura hasi nabo yari kumwe nabo. Ariko Yesu mu magambo yamubwiye ngo ikitumye ngukorera ibingibi nuko ngutoranije nukugira ngo nguhamagare nukugira ngo ngutoranye ugende ube umuntu wo kwigisha bene wanyu, ube umuntu wo gutuma bene wanyu bahumuka. Haleluya. Ariko uburyo bwo guhumura bene wabo yavugaga yamubwiraga muri icyo cyanditswe, reka twongere tugisubiremo kugira ngo tuze kubyumva neza. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Byakozwe n'intumwa 26 dusome ku murongo waho wa 15. Nanjye ndabaza ni urinde mwami? Umwami aransubiza ati ndi Yesu uwo urenganye. Ariko haguruka uhagarare, kuko igitumye nkubonekera ari ukugira ngo ngutoranye mugire umukozi wanjye n'umugabo wo guhamya ibyo ubonye nibyo nzakubonekerana. Haleluya. Guhamya ibingibi abonye uyu munsi ndetse nibyo azakomeza kumubonekera, ibyo byose agakomeza kubihamya. Haleluya. Ibyo byose Pawulo nibyo yafashe abishyira mu nzandiko ze muri iri jambo ry'Imana, nibyo dusoma mu byanditswe byera. Haleluya. Ibyo rero nibyo afunguza amaso yabo, nibyo abahumurisha. Kubera yuko ku murongo wa 18 niho bavuga ngo kugira ngo ubahumure amaso nabo bahindukire bave mu mwijima bajye mu mucyo, bave no mu butware bwa Satani bajye ku Mana, bahere ko bababarirwe ibyaha byabo baraganwe nabejejwe no kunyizera. Haleluya. Ubwo nibwo butumwa bwiza Yesu Kristo Pawulo yigisha, ni nabyo yabwiye Abakorinto arababwira, ntabwo numva ari ibindi bintu nababwira kubera yuko ntabwo nshaka kubabwira iby'ubwenge bindi bitandukanye, ndashaka kubabwira Yesu Kristo, kandi Yesu Kristo wapfuye akazuka ngo kugira ngo kwizera kwanyu kudahagarara ku bwenge bw'abantu, ahubwo guhagarare ku mwijambo ry'Imana, guhagarare mu mbaraga z'Imana. Izi mbaraga z'Imana zishingiye muri iri jambo ry'Imana, muri ubu buhamya Pawulo avuga Yesu yamubwiraga azajya atanga, azajya avuga. Nibwo buhamya turimo kuvuga, niryo jambo ry'Imana turimo kuvuga, niryo jambo rihumura abantu, niryo jambo yabahumuzaga. Kuko nago bose bari impumyi, ntago bose bari impumyi mu buryo bw'amaso asanzwe y'umubiri, nicyo kibigaragaza, nicyo gisobanuro. Igisobanuro nuko bari bafunze amaso y'umwuka, amaso mu mwuka wabo niyatararebaga, niyatarahwezaga. Rero Pawulo ahawe izo nshingano zo guhumura amaso yabo. Haleluya. Mu buryo bw'ijambo ry'Imana, mu buryo bw'ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu mu bice bya mbere by'Abaroma igice cyawo cya mbere iyo dusomye ko yahera ku murongo wa 16 avuga ngo ubutumwa bwiza ni bunkoza isoni kubuvuga. Ubwo butumwa bwiza ntabwo bunkoza isoni kubuvuga, kubera yuko muri bwo arimo habamo imbaraga zihesha buri muntu wese agakiza. Haleluya. Nuko muri ubu butumwa bwiza hashobora kuvamo imbaraga zituma amaso mu mwuka ahweza umuntu akareba neza. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Aho niho umuntu ashobora kureba, ni ukubera yuko harimo ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza, harimo agakiza, harimo gukiza, harimo uburyo abantu bashobora gukira. Warupfuye amatwi akumva, warupfuye amaso akareba, mu buryo bw'ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ni nacyo biba bivuze, nuko
nuko bizana n'ibyana yavuze ntangira ibingibi uko wumva ubu butumwa bwiza bufungura amaso mu mwuka bufungura amatwi yo mu mwuka ugashobora kumva neza nuko ibyo nibyo bizana kwizera mu buzima bw'umuntu haleluya ibyo nibyo bizana kwizera mu buzima bw'umuntu niyo mpamvu mu bice 10 by'abaroma umurongo wa 17 bwa yuko kwizera kuzanwa no kumva haleluya kwizera kuzanwa no kumva kandi kumva nako kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Haleluya. Kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Nuvuga ko ibingibi ni byanditswe byera. N'ubutumwa bwiza ubwo Pawulo yahawe. Nibwo twahawe natwe, nibwo bwo muri iki gihe cyacu. Nibwo butumwa bwiza tuvuga bushobora guhumura amaso y'umuntu, bushobora gufungura amatwi y'umuntu mu izina rya Yesu, hanyuma bwarangiza bugatuma umuntu ashobora kugira kwizera. Haleluya. Niyo mpamvu uyu muntu kuko twavugaga iyo ufungusa amaso mu mwuka ugafunguka amatwi mu mwuka hari ibintu ureba wiringizwa n'umwami Imana nkuko mu Befeso wabitubwiraga hari ibyo ureba wiringizwa n'umwami Imana hari ibyo wumva mu matwi yawe wiringizwa n'umwami Imana ibyo nibyo bituma umuntu ashobora kwizera agagara kavuga siko bizaba kubategereza uwiteka rima sete rego kotala makatala mu izina rya Yesu nagari ko bizaba kubategereza uwiteka nago bazakorwa n'isoni haleluya kuberiki kubera ko hari ibintu umuntu yarebye hari ibintu umuntu yumvise yamenye neza Pawulo avuga mu Bakorinto ababwira twarizeye nicyo gituma tuvuga impamvu yo kuvuga kumu nuko abafite icyo yizeye utaragira icyo umva wizeye kiri muri wowe ntabwo ushobora kugira icyo ubona uvuga ariko impamvu yo kuvuga nuko umuntu abafite ikintu yizeye nuko umuntu amaze kumva neza areba neza yumva neza mu matwi areba neza mu buryo bw'amaso akareba akavuga ibingibi umwami Imana nibyo anyiringiza kandi uko bizagenda kose bizasohora kubera ku Uwiteka ntajya avuga ngo bihere ijambo rye ni ukuri ijambo rye ni rizima rifite imbaraga rifite ubutware rifite ubushobozi haleluya Yesu nashimwe cyane. Ibyo nibyo bizana kwizera. Ntabwo turimo kwigisha inyigisho yo kwizera, tuzagerageza kwivuga undi munsi, ariko uyu munsi turimo turavuga gufunguka kw'amaso mu mwuka. Gufunguka kwa sanse zo mu mwuka, ukumva neza icyo Imana ivuga, ukumva neza icyo Imana isezeranye. Haleluya. N'abantu benshi bakunda kubaza bumva n'abantu benshi bavuga hari n'ibyanditswe bivuga ni gute nakwizera ibintu ntashobora kubona. Nigute ntakwizera ibintu ntashobora kubona impamvu ni ntago ikomeye nuko wowe nyine ntushobora kubyizera kubera ko amaso mu mwuka wawe nagareba ntago bireba nyine ntago bireba urushaka kubirebesha amaso mu mubiri kandi ntago birebeshwa amaso mu mubiri birebeshwa amaso mu buryo bwo mu mwuka kandi ayo amaso mu buryo bwo mu mwuka iyo yarebye neza amatwi yo mu mwuka kumva neza usigara uhagaze uzi neza yuko bizasohora yuko bizaba yuko umwami Imana ibyo yavuze nibyo yakweretse bitazabura gusohora haleluya Yesu nashimwe cyane iho niho hari ikibazo aho niho hari ikibazo bene data ba Kristo bavandimwe bo muri iyi minsi ya nyuma yo minsi iyo tuvuga minsi ya nyuma ni minsi imeruka kandi Bibiliya igaragaza neza yuko ari iminsi mibi yuko ari iminsi izakomeza kuba mibi n'uyu munsi turavuga covid muri iminsi n'uyu munsi turavuga kuguma mu rugo haleluya yambwire umwaka utaha ushobora kwisanga bikomeje gutyo ushobora kwisanga bikomeje gutyo ariko niba bizakomeza niki wakora ni gute uzabaho ni gute uzabaho haleluya niyo mpamvu Bibiliya ivuga Daniel avuga ngo abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari haleluya abazi Imana yabo bazakomera gukora iby'ubutwari ntabwo ari abantu bazi Imana mu buryo bwo kumenya gusa ahubwo bafite n'uburyo bayibonye bafite n'uburyo bayumva bafite uburyo babizi neza haleluya ubwo rero ubwo buryo bwa sayanse twavugaga bwo gushobora kureba ibintu noneho ukabona yuko bisobanutse kubera kubireba nyine mu bwenge niyo tuvuga ibi bintu by'Imana by'ubwira ubwami bw'Imana umuntu umwe kubera yuko afite ubwenge nyine akubaza se ibyo bimeze gute muri siyanse nize umuntu ashobora gufata ibintu ibi n'ibi akabiteranya n'ibi bikabyara ibingibi ni ibintu bifatika ni ibintu bisobanutse ni ibintu ushobora kujya hariya kuri tabulo ugakora demonstration yabyo ukabyerekana noneho ibi bintu byo mu mwuka ntago na challenge ku bakozi b'Imana noneho umuntu agasigaye adashobora kubyerekana kubera ko udashobora kujyariya ku kibaho ngo ukore demonstration yabyo ubyerekane haleluya
ariko reka nkubwire mwene data mu buryo bwo mu mwuka dushobora kubyerekana dushobora kubisobanura dushobora kubigaragaza kuko nabyo birafatika birahari birahari mu izina rya Yesu ikibaza amaso abireba nago yafite amatwi abyumva nago yafite rima sete icyo ukeneye mwene data ni ukubyumva kubera yuko mu gitabo cy'amategeko mu byanditswe byera harimo ibitangaza by'Imana harimo gukora kw'Imana harimo ibintu bikomeye ushobora gufatisha amaboko yawe ushobora gufatisha intoki zawe kubera iki kubera yuko umuntu yabirebye mu buryo bwo mu mwuka yabibonye arabyumva arabireba haleluya Yesu nashimwe cyane kadusome urwandiko rw'Abaheburayo Some Abaheburayo Some Abaheburayo twumve uburyo bwo kureba Abaheburayo dusome igice cya 11 igice 11 tere ku murongo wa 24 Haleluya. Kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farao. Haleluya. Navuze ngo kwizera bizanwa nuko hari ibyo wumvise. Bizanwa nuko hari ibyo wamenye. Haleluya. Uyu Mose yari amaze gusoma igitabo cyo mu buryo bw'amategeko cy'Abisiraheli. Noneho ageraho amaze kumva ubu buryo bw'ukuntu avugana n'Imana mu mizingo y'ibitabo bitandukanye haleluya Yesu nashimwe cyane amaze kubyumva kuko ahangaha nago yari akabonekerwa n'Imana muri cya gihuru cya kumuriro yaratarahura n'Imana ariko bigaragara yuko hari ubundi buryo yarabashije guhabwa bwo kumenya yuko Imana hari amasezerano ivuga ku bwoko bwabo haleluya Nibwo ngo afashe umwanzuro wo kwanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farao arabyanga ushobora kwibaza ko arako birahanuraga bitwereka niye mpamvu yabyanze niye mpamvu yabyanze kandi hari ubuzima bwiza ibwami nta kibazo na kimwe afite haleluya ikigaragara n'ubwana batabisobanura nuko hari amakuru yamenye hari amakuru yamenye agendanye n'isezerano ry'ubwoko bw'Imana kubera yuko ibyo byose byari bihari Imana yari yarabivuganye nabo yuko bazamara imyaka runaka muri Egiputa nuko Imana izabagarura muri gakondo yabo ibyo byose byari birahonga Mose rero hari uburyo ashobora kwarabimenye bugatuma yirevoluta haleluya yamubwira niyo twumvise ubutumwa bwiza tukabumenya hari ibintu dutangira kwirevolutaho mu izina rya Yesu hari ibintu dutangira kuhakanira hari ibintu dutangira kubwira yuko bidashoboka mu buzima bwacu hari ibintu dutangira kubwira yuko bitazaba mu buzima bwa hagatangira kuba imyigaragambyo haleluya kubera iki kubera ko hari ibintu wamenye muri wowe hari ibintu wasobanukiwe muri wowe ugahita wanga bya bindi byagaragara ko ari by'agaciro ukavuga jewe ntago nashobora kumya kubaho muri ubu buzima haleluya Mose arabyanga ngo ahubwo agahitamo kurengananywa n'ubwoko bw'Imana abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha byakorerwaga muri Egiputa yumva arabirambiwe yumva aravuga jyewe nahitamo kubabarana n'ubwoko bwanjye aho kugira ngo mbeho muri ubu buzima haleluya ku murongo wa 26 kuko yatekereje yuko gutukwa bamuhora Kristo ari ubutunzi buruta ubw'abanyegiputa babitse bwose kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa haleluya Yesu nashimwe cyane. Ibi ni byo nashaka gusukuvuga. Niki cyabwiye Mose yuko ngo kuko yatekereje yuko gutukwa bamuhora Kristo. Haleluya. Niki cyabwiye Mose yuko harimo gutukwa bazaba bamuhora Kristo kandi Kristo atari yaboneka. Haleluya. Ubwo buryo ibyo yabibwiwe nani? Ibyo yabikuye hehe? Haleluya. Nuko hari uburyo amaso yo mu mwuka we afungutse, hari uburyo amatwi mu mwuka we afungutse, ku buryo hari ibintu hari amakuru afite, hari informasiyo afite zitandukanye zituma avuga nakwemera gutukwa bamora Kristo. Haleluya. Bamora Kristo udahari, bamora Kristo utaraza.
bamuhora Kristo taravugwa. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nuko hari ibyarebaga bizaza. Hasi bakavuga ngo kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. Ingororano yari yarayugwe nande. Ingororano yari yayihawe nande. Ninde wari wamubwiye ko hari iby'ingororano. Kuko naga ingororano yatekerezaga muri bene wabo babisiraheli bari mu bucakara. Ntagari ingororano ari bayabatekerezagamo. No, hari ingororano yumvaga muri we azahabwa n'umwami Imana. Kubera yuko yashoboye kwemera kubabazwa no kwemera guhura n'ingorane yahuye nazo kugira ngo ubwoko bw'Imana butabarwe. Kandi ni ishusho y'uburyo Mose yagiye ababazwa n'ibiki byose, nibyo byose avuga, niyo shusho ya Kristo, niyo shusho igaragaza Kristo uburyo yaje muri twebwe akababazwa, ariko ari kugira ngo atwinjize ahantu tugomba kwinjira, ari kugira ngo atwinjize mu masezerano. Haleluya. Uyu Mose ubwo buryo, ubwo buzima utekereza ko yabukuye he? Haleluya. Utekereza ko yabukuye he? Ku murongo wa 27. Kwizera niko kwatumye ava muri Egiputa natinya umujinya w'umwami. Nuko ubu buryo bwo kwizera akagera ku rwego rudatinya uyu mwami, n'ubushobozi bwaho n'imbaraga zaho azi hari ikintu kibyihishe inyuma. Haleluya. Hari ikintu kibyihishe inyuma. Hari icyo yari yamaze kumva no kumenya mu buryo bwo mu mwuka, ku buryo avuga njyewe ibi bira, ibi ngibi namaze kumva, ibi ngibi namaze kumenya, biraruta kunezererwa muri ingoro y'ibwami, biraruta kwitwa umwana w'umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Haleluya. Biraruta kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo, biraruta kwitwa uw'ibwami, biraruta ibyo kurya byaho byiza, biraruta ibyo byose, kubera yuko hari ingororano, hari ubwiza, hari ibintu by'icyubahiro umwami Imana yaramaze kujya avugana nawe, nubwo biri hano itabitwereka, ariko Mose hari amakuru yari yamaze kumenya, hari ibintu yaramaze kumva, ari byo byazanye kwizera muri we. Kuko kwizera nago ushobora gupfa kuza, ushobora gupfa kwizera udafite ibintu wamenye, udafite ibintu wumvise, udafite ibintu ureba, ntabwo ushobora kwizera. Kwizera ntigushoboka. Haleluya. Ariko icyo gihe iyo wamaze kuba uri umuntu ufungutse amaso mu mwuka, uri umuntu ufungutse amatwi mu mwuka, ukamenya ibyo umwami Imana kwiringiza, hari ibintu utongera gutinya, hari ibintu utongera kureba nk'ibiteye ubwoba, hari ibintu utongera gutindamo, hari ibintu utongera gukerezwa nabyo, hari ibintu utongera gutindamo, hari ibintu utakaza, kubera yuko iby'igiciro wabyumvise, iby'igiciro urabireba mu izina rya Yesu. Mwene data, reka aya maso mu mwuka afunguke, kandi ubu ni ubuntu, n'ubuntu twahawe, n'ubuntu burashoboka ku buzima bwawe. Kubera ko niba byarahawe Pawulo uyu nguyu wari umupagani wirirwaga yica ab'itorero ry'Imana, ahora aba abamereye nabi, ngo igihe bicaga Stefano ngo yari arinze imyenda, uyu Pawulo yari akiri muto, yari akiri umusore mutoya, ngo arinda imyenda y'abicanyi. Haleluya. Atari yagera ku rwego rushobora nawe kuba muri activite zo kwica, ariko agera n'igihe ageze akuze, ageze mu gihe cyo gutangira kuba ahutaza yica agirira nabi abitorero. Haleluya. Nankanswe wowe nanjye tutari twanakijwe tutari twagiye kuri urwo rwego rukora ibikorwa bibi nk'ibyo ngibyo. Haleluya. Wenda ngiyeho kera nigeze no kujya ngerageza kuba kubita abongabo bavuga babarokore baraye mu buvumo, ngeze kuba za cyangugu bakatubwira ngo bahari abasengera mu buvumo, icyo gihe hari abacengezi, tukavuga asaba abantu wabatandukanya gute n'abacengezi, tukabafata nabo tukabakubita tukabakura mu buvumo, tukavuga muve mu myobo mutahe mujye mu ngo zanyu. Haleluya. Wenda niba nanjye nigeze no kugira utwo nkoraho dukeye, ariko nkawe nta n'ikibi wigeze gukora, uri umukiranutsi w'Imana kuva kera no kugeza na n'uyu munsi. Nigute amaso mu mwuka atafunguka? Nigute amaso mu mwuka agomba gufunguka, tukareba ibyo umwami Imana twiringiza, amatwi mu mwuka agafunguka, tukumva neza icyo Imana ivuga, ugagarara uhagaze bwuma, ugagara ukavuga jyewe hari icyo numvise, hari icyo nzi, hari icyo namenye, hari icyo mfite. Haleluya. Icyo gihe bimeze gutyo rero, uba winjiye muri rwa rwego rwa sayansi, uba ubifite, uba uri kumwe nabyo, ubifite, ushobora kubyereka abo mu mwuka, bashobora kubireba, abafite amaso mu mwuka bashobora kubireba, kubera yuko ni ibintu bifatika none uyu munsi. Haleluya.
ariko ndashimira Imana y'umwami wacu Yesu Kristo yuko bitajya bihera aho ngaho abwo hari naho bigera bikarebeshwa n'amaso mubiri nabo mu maso mubiri akabibona bakabire bakavuga bati bya bintu uko kwa muntu yagavuga bya bintu byarukuri. Haleluya. Oh rema sete rebro kotala mu izina rya Kristo Yesu hari ahantu bigera mwene data ibingi bituvuga ibyo ngibyo biri mu bwihisho byo ngibyo byubwiru bigasigara bitakiri ubwiru abwo bibaye bizima bigiye ku karubanda bigaragara buri muntu wese n'utari wo mu mwuka n'udasenga akabibona akavuga uyu muntu yahuye n'Imana turabyemeye noneho ufite Imana. Haleluya. Iyo niyo step twinjiyemo aho niho turimo kwinjira mu izina rya Yesu aho niho turimo kwinjira. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Aho ngaho niho Petero yaramaze kugera. Uyu munsi nibwo turimo kuhinja aho ngaho. Petero na Yohana niho baramaze kugera. Barazamuka bidegembya mu bishura byabo bagiye gusenga nk'abandi bayuda bose binjiye ku isango ya 9 bagiye kwisengera. None ngo basanga ikirema cy'abagaho ngaho ku muryango rw'irembo ryitwa ryiza. Reka nkubwire, nago Petero na Yohana aribwo bwa mbere bari bagiye gusenga hano hantu. Nandubwo aribwo bwa mbere bari babonye iki kimuga. Bari bamaze igihe bakizi, bari basanzwe bajya bakibona. Banagicaho nabo. Kuko bona n'amafaranga bagiraga yo gutanga, yo gutura, yo guha icyo kimuga, yo gufasha. Haleluya. Keretse Yesu yabaga agiriye ubuntu akavuga ati akabwira Petero genda urobe mu nyanja ifi urayikuramo amafaranga uzana umusoro wanjye n'uwawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane kuko Petero nta mafaranga yari agifite yari yaravuye mu burobyi ntabwo yari akiroba ntabwo yari agifite amafaranga. Haleluya. Ariko reka nkubwire umunsi umwe bagiye gusenga kubera yuko bamenye neza ko hari ikintu bafite ngo bageze imbere baramubwira wowe uturebe gusa wowe udutumbere wowe turebe ifeza nizamo nabyo dufite ariko icyo dufite turakigwa hari ikintu munatunga muri we cyo mu buryo bwo mu mwuka kubera ko wakirebye kubera ko wacyumvi ugasigara uryamye yuko ugifite mu izina rya Yesu. Haleluya. Ubwo nibwo buryo Petero na Yohana bageze baravuga icyo dufite turakigwa numva ko kirari kirafatika rero mbwire ihari ahantu bigera bigahita bingana n'ibyo ngibyo byo muri sayansi bikaba ari ibintu ushobora kwerekana bikaba ari ibintu ushobora gukorera demonstration abantu bakabireba bakabirebesha amaso yabo ataraye mu mwuka. Haleluya. Ariko bihera aho ngaho ho mu maso y'umwuka ho umuntu ashobora kubireba mu buryo bw'amaso y'umwuka. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Paulo tutari twajya kuri Paulo reka tubanze turangiza aha ngaha twumve yuko twarangije ku bijyanye na Mose. Katugeze kuri 27. Kwizera niko kwatumye ava muri Egiputa natinya umujinya w'umwami. Urumva iyo confidence wayikura he? Iyo confidence imeze gutyo. Iyo confidence imeze gutyo yo kudatinya umwami wayikura he? Wayivana he? Wayikura hagana he? Wayikura he? Wayikurayo udafite ikintu uzi udafite ikintu ufite muri wowe udafite ikintu ufite muri wowe wayikurahe kwirevoruta ku bwami kwigaragambya ibwami kuvuga ngo umwami nta kintu ari buntware kugera aho wumva izo mbaraga wibwira ko ari ibintu biraho ngaho reka da hari information hari amakuru afite. Haleluya. Yesu nashimwe cyane kuko yihanganiye ku murongo kuri paragrafi ikurikira kuko yihanganye mureba itaboneka. Haleluya. Kuko yihanganye mureba itaboneka. Haleluya. Nako hari uburyo Mose ngo nibyo navugaga hari uburyo Mose yaragize information z'Imana ayireba nki ayireba kubera ko ni iri n'Imana itaboneka n'Imana abantu batarebesha amaso ariko ngo nibwo buryo hano mu Bibiliya irimo kutubwira ngo kuko yihanganye nkureba itaboneka. Haleluya. Rahu mbwire iyi Imana itaboneka hari ukuntu Mose yari yayibonye kuko aha ni mbere aha ngaha turimo kuvuga aha ngaha mu byanditswe aha ni mbere yuko ahunga akagenda akajya kuragira za ntama zo kwa sebukwe. Haleluya. Iki ni igihe
atarajya kuragira inama zo kwa sebukwe. Haleluya. Kuko aragiye inama nibwo Imana yaje ivugana nawe mu gihuru cyaka umuriro. Ariko aya magambo hano arimo kutubwira n'imbere biragaragara ko ari imbere kora ngo yarebye Imana itaboneka. Yihanganye areba Imana itaboneka. Kuko yihanganye nkureba Imana itaboneka. Reka mwe mwene data hari ibyo tureba ubu hari ibyo tureba uyu munsi. Hari ibyo turimo kureba, hari ibyo turimo kumva. Nubwo uyu munsi umuntu atabikorera demonstration, nubwo uyu munsi umuntu atabyerekana ariko bitumara ubwoba, bitumara ubwoba, biturema icyizere, biturema icyizere, biduha ibyiringiro, bizanamo kwizera mu buzima bwacu, bituma tudakuka umutima, bituma umutima yacu igubwa neza, bituma tujya amahoro mu mutima, bituma tugubwa neza, bituma dukomera tugahagara tugashikama tukavuga ngo Imana niyo kwizerwa. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Kwizera ngo niko kwatumye arema Pasika no kuminjagira amaraso kugira ngo urimbura abana b'imfura ataba koraho. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Aho ngaho tukaba twinjiye mu kwizera cyane kandi nababwiye yuko nago turimo kwigisha kwizera. Tukaba twinjiye mu kwizera cyane. Ariko turashaka kugumya kuba muri iki ngiki cyo kureba no kumva mu buryo bwo mu mwuka. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Adusome uru rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa kabiri. Cyanditswe nacyo nakivuze ubushize ariko nago twagisomye, reka tugisome. Abakorinto bakabiri ibice bitanu, urwandiko Pawulo rwa kabiri yandikiye Abakorinto ibice bitanu duhere ku murongo waho wa gatandatu. Nicyo gituma dukomera umutima iteka kandi tukamenya yuko iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu. Haleluya. Urumva uyu ni Pawulo aravuga nicyo gituma umutima dukomera umutima iteka. Ibi nibyo navugaga. Iyo ufite ayo makuru, iyo hari ibintu wumva mu buryo bwo mu mwuka Imana ivugana nawe, hari ibintu urebesha amaso mu buryo bw'ibyanditswe mu ijambo ry'Imana, ibyo nibyo bituma umutima ukomera, ibyo nibyo bituma ushikama ukumva ukomeye utanyeganyega utuje uturije muri Kristo, uturije mu Mana. Haleluya. Ngo kandi tukamenya yuko iyo turi wacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu. Haleluya. Iyo turi wacu mu mubiri ni ukuvuga iki? Bivuga ko iyo turebesha amaso yo mu buryo bwo mu mubiri, turebesha amaso yo mu buryo bwo mu mubiri, ubwoba buraza, ubwoba butangira kuba bwinshi, kwiganyira kuraza, kubera yuko tuba tureba ibintu bifatika bigaragara bidutera ubwoba, ibidutera ubwoba tuba tubireba, ariko nta kindi kibirenzeho tuba dufite. Haleluya. Icyo gihe umuntu agatangira kubaho muri ubwo buzima bw'ubwoba. Niyo mpamvu avuga ngo iyo turi wacu mu bitwa turi kure y'Imana. Ntabwo ubushobora kuyireba itaboneka ya yindi Mose yarebaga. Ntabwo ubushobora kumva iyo ngiyo itaboneka. Ntabwo ubushobora kumva ibyo ivuga iyo ngiyo itaboneka. Haleluya. Kubera ko uri mu mubiri. Ibi nibyo bita kuba mu mubiri. Haleluya. Ibi nibyo abantu baba babwira abandi ngo ari mu mubiri. Uri umuntu w'umubiri. Haleluya. Kandi nababwiye ubushize dufite ubwo buntu Imana yaduhaye bwo kuba twoparetinga mu buryo bwombi, mu buryo bwo mu mwuka no mu buryo bw'umubiri. Ibyo urebesha amaso yo mu mubiri, nanjye ndayafite yo mu mubiri ndabireba. Ndabireba ko biteye ubwoba. Ariko amaso yo mu mwuka mfite aranyereka yuko biri cipu, nta kintu bivuze. Ni ibintu bitoya cyane. Haleluya. Ni ibintu bitoya cyane. Ni ibintu by'akanya gatoya. Ni ibintu by'akanya gato. Munsi yaho. Kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera. Haleluya. Kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera. Ngo tutayoborwa, tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Haleluya. Igihe cyose uyoborwa n'ibyo urimo kureba, ibyo ureba biteye ubwoba, ibyo ureba bikomeye, bikubwira ngo bikwereke yuko bidashoboka, kandi koko muri realite ntabwo biba bishoboka.
kubera yuko birakurusha imbaraga, birakurusha ubushobozi. Ariko hari Imana ishobora byose, hari Imana ishobora byose. Twizeye iri muri twebwe, ikorera muri twebwe. Iyo rero duhindukiye nitube tukiri abantu bagenda bareba bayoborwa n'ibyo bareba, tugasiga turi abantu bagenda bayoborwa n'ibyo batareba. Haleluya. Iyo tugenda tuyoborwa n'ibyo tutareba, no kuvuga iki? Nuko ko hari ibyo twumva, hari ibyo turebesha amaso byo mu mwuka, nibyo bituyobora. Nago tuyoborwa n'ibyo turebesha mu buryo bw'amaso y'umubiri, biteye ubwoba, biducisha bugufi, bitumaramo imbaraga, bitumaramo icyizere, bitubwira ngo ntago bizakunda, bitubwira ngo ntago bizashoboka. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Amabwire bene data, ibintu turimo kuvuga ibi ngibi ni ibintu turimo muri iki gihe, ni ibintu tubonye, ni experience tumaze kugira. Haleluya. Ntabwo tuvuga byo kuvuga gusa, ahubwo ni ibintu turimo kurebesha amaso. Ibintu turimo kurebesha amaso. Haleluya. Nigeze kubabwira ngo nzabaha ubuhamya, ariko buriya no gutanga ubuhamya kwanjye nta nubwo binoroshye. Sinzi no kwica ngo ntange ubuhamya mpere kuri A, B, C, D nkomeze. Ntabwo bijya binyorohera. Ariko iyo ndimo kwigisha nk'uku ngira gutya, nkumva burajemo nk'abavugamo gake, amubwire ni gute wamarana n'umugore imyaka 12 mutarabyara, ugakwiza imyaka 50? Hasa ni ngiye aho mvugira hanga uyu munsi, imyaka 50 ndayirenza. Haleluya. Imyaka 50 ndimo kuyirenza. Umwana w'imfura mubyaye ejo bundi mu kwa gatatu. Haleluya. Ariko muri iyo myaka 12, kubera ko umwami Imana yavuganye nanjye kubyara, nkitangira kubisengera mu myaka 2. Mu myaka 2 maze kubisengera, nanjye kujya nibaza Imana ni ibiki birimo kuba, ibi bintu ko iwacu ntabihabonye, ibi bintu ko iwabo uyu mugore bitahaba, ni ikihe kibazo? Njye imbere y'Imana ntangira gusenga no kwiririra no kwibaza ni iki kirimo kuba. Imana igahora imbwira, ikambwira amagambo ameze nk'aya Mose, nk'aya Aburahamu, ikambwira uzabyara urubyaro, uzarubona urubyaro ruvuye mu rukiryi rwawe. Haleluya. Icyansunitse gushobora kumara iyo myaka 12 ishize, nuko hari ibyo numvise, nuko hari icyo numvise ku Mana, nuko hari icyo narebaga, nuko hari icyo nari ntumbere. Ibyo byaramfashije, bifasha n'umufasha wanjye. Ntitwigeze kurebana nabi, ntitwigeze kuvugana nabi, sinigeze kumutekerezaho ikibi, ntiyigeze kuntekerezaho ikibi. Twabaye muri ubwo buzima kugeza aho igitangaza cy'Imana kigaragariye. Haleluya. Uyu munsi dufite uwo mwana w'umukobwa w'imfura yacu, umwana w'umukobwa mwiza umeze neza, udafite ikibazo na kimwe. Haleluya. Haleluya. Ariko icyo bivuze ni iki? Nuko hari iyo myaka yose, iyo periode yose, iyo periode yose, kandi twabonye kugira neza kw'Imana. Twatinze uko kubyara, ariko Imana yakoze ibitangaza bitandukanye mu buzima bwacu. Hari ibintu yakoze bikomeye, we Mana yangira yo mbabwiye, hari ibintu yakoze bikomeye, ku munsi tuzamura. No kuba pasiteri na byonyine ubwabyo byaje muri iyo periode aho ngaho. Gushobora guhabwa ijambo ry'ubwenge nk'iringiri mvuga, gushobora guhabwa ijambo ry'ubuhanga, ry'ubumenyi nk'iringiri mvuga, nuko ni muri iyo periode nari ntumbere y'Imana, nzi neza yuko itazabura kumpa urubyaro uko byagenda kose. Rero reka nkubwire mwene data, hagarara utumbere. Nubwo waba utari wafunguka neza ngo ubyumve nk'uko hasanzwe uyu munsi mbyumva, cyangwa nk'uko maze kubimenya mu kubera na experience n'ibindi bitandukanye, mu izina rya Yesu uhagarara utumbere. Kristo umwana w'intama w'Imana, utumbere Kristo, kubera ko niwe banze ryo kwizera. Ibyo yavuze ku buzima bwawe, ibyo yagambiriye gukora bizasohora, nta kizabibuza gusohora. Haleluya. Ariko urasabwa kuba hari icyo wumva, urasabwa kuba hari icyo ureba, kugira ngo ushobore guhagarara, kugira ngo ushobore gushikama. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Muri iyo myaka 12 mbabwira, sinigeze n'umunsi n'umwe, ibyo mbabwira ni ukuri imbere y'Uwiteka, mpagaze imbere y'Imana ndavuga ijambo ryayo, ibyo mbabwira ni ukuri, sinigeze kumva niganyira ngo mvuge ngo ahari ntago nzabyara, ntago bishoboka. Kuko Uwiteka igihe cyose nageraga ahantu numva ngiye kunamuka, numva ngiye mu mubiri ngo mbe sigaye ntuye kure y'Umwami Imana,
mwumva ijambo rimpumuriza ryongera kungaruzamo ibyiringiro. Haleluya. Hari n'igihe nagiraga ngo ngabwira Imana mana ndimo gusenga ibwa mana kwa mubimbwiye mu myaka ingahe ishize none imyaka ikabibaye umunani none imyaka ikabibaye icumi none imyaka ikabibaye hari gihe kimwe nageze aho numva ngo byarimaze nko kugera mu myaka nk'icumi numva ndavuga semana ko ndebe imyaka ibaye icumi nirirwa mbyatura nirirwa mbivuga n'abantu batangiye kujya bandyana n'inzara abantu bavuga ariko buri ibyo yivugisha nibiki n'imyaka amaze atabyara ibyo yivugisha nibiki kuko abantu banaguza babuza kuvuga abantu bazavuga n'uyu munsi baracyavuga kandi bazakomeza bakuvuga ariko tuzakomeza kugenda tuzakomeza kwinjira aho umwami Imana ashaka tuzakomeza ntabwo turabana no gukererezwa n'ibyo abantu bavuga kuko ibyo abantu bavuga barabirebesha amaso y'umubiri ntagara amaso y'umwuka icyo natinya nuwaza umukozi w'Imana ziko areba mu buryo bwo mu mwuka ziko yumva mu buryo bwo mu mwuka akambwira ati byo uvuga nago bizashoboka haleluya kandi uyu munsi reka mbwire uyu munsi levo ngezeho nani wampagarara imbere ngo ambwire ngo nago bizashoboka no keretse Kristo wenyine wenyine ubwe aje akambwira ibyo uvuga nago bizashoboka aho niho nakwemera ariko umuntu akiri umumuri uyu mubiri ntawe nakwemera haleluya impamvu ntabyemera ni iyi nuko Yesaya haleluya Hezekiya nako apana Yesaya Hezekiya ngo agiye gupfa umuhanuzi aje umuhanuzi araza umuhanuzi araza umuhanuzi Yesaya niwe nari mvuze uyu muhanuzi yitwa Yesaya wahanuye ibintu bikomeye ahanura kuvuga kwa Kristo ahanura ibintu bikomeye by'igihe cyake araza ngo amugeze imbere amubwira rero igihe cyo gutaha cyawe cyageze usezere utunganye ibyawe byose Hezekiya ngo aramwumva aramubwira okay ibyo ngibyivuze nk'umuhanuzi Imana iguha umugisha ariko genda arangije ngo arahindukira areba ivure avugana n'Imana ye ku giti cye Imana irangije ivugana n'uyu muhanuzi aramubwira subirayo umubwire yuko mbihinduye haleluya icyo nicyo cyonyine cyaba ku buzima bwanjye naho ubundi kugeza uyu munsi na muntu n'umwe uhari muri iyi si waza ngo ambwire hanyuma ngo mbyemere reka da ntabwo bishoboka wavuguruza icyo numva numvise cyangwa narebye mu buryo bw'umwuka keretse Kristo wenyine aje ati ibyo ngibyo ntabwo ari byo haleluya muri icyo gihe ndimo mvuga imyaka icumi imyaka kwibaye myinshi ubukoko mana yanjye bizagenda gute ibyanjye bizaragwa icyanditswe cyo Imana yabwiye Aburahamu imubwira ayibwira kubera yuko nawe twese nibwo buzima tubamo nubwo buzima tugira tukavuga noneho banza rwose hari banza naribeshye hari kurongera ugasubira imbere y'Imana ikongera ikavugana nawe bushyashya noneho bikaba bishya bigatwikira ya myaka yose ishize ukumva nibwo utangiye gusenga noneho haleluya uvu mwuka Imana nanjye azana icyo cyanditswe Imana yabwiye ivugana na Aburahamu Imana irambwira yuko ibyanjye bizaragwa uzava mu rukiryi rwanjye haleluya Yesu nashimwe cyane uyu munsi wo kuraga ibyanjye Eleanor arahari kandi hari basaza bintegereje kubera yuko nabivuganye n'Imana Imana yarabimbwiye Imana yarabivuze nanubwo ari nanjye yabibwiye genyine mba ubufite n'izindi connection zindi zifite uburyo bw'amaso mu mwuka bareba bumva bafite nabo bavuga bakubwira ibyo ngibyo Imana yakubwiye ugahamanya nabyo haleluya mwene data nsoza yajya nkubwira ikintu kimwe uhagarare we kubaho mu buzima bubeshejweho n'ibyo urebesha amaso we kwita ku byo abantu bakubwira barebesha amaso y'umubiri ahubwo hindura imyumvire n'imitekerereze wumve mu ijambo ry'Imana harimo icyo wakuramo cyagufasha kigafasha n'umuryango wawe cyagufasha kigafasha n'abavandimwe haleluya Yesu nashimwe cyane Kristo Yesu ashimwe kandi ahabwa icyubahiro Uwiteka abagirire neza abafungura amaso yo mu mwuka tuvuga abafungure amatwi mu mwuka mwumve neza mwe kubaho muteraganwa n'umuraba mwe kubaho muteraganwa n'isi kuko iyi si yo reka mbabwire iyi si yo ntabwo yenda guhinduka iyi si ntabwo izigera iba paradizo ntabwo bishoboka ntibibaho iyi si ni mbi
isi iranduye isi ifite ibibazo byayo ariko reka mbwire turi abantu bo kuyibamo mu izina rya Yesu kuva Yesu atari yaduhamagara atari yaza gutwara itorero rye turi abantu bo kuyibamo kubera yuko yaradusengeye aravuga muri rya sengesho rya Yesu nyambabwira muri Yohana 17 aravuga mwami Imana singusaba kubakura muri isi ariko ndagusabye ngo ubarindire muri isi rima sete turi abantu bo kurindirwa muri isi turi abantu bo kurindirwa muri isi uhagarare mu ijambo ry'Imana wumve ko uri umuntu wo kurindirwa muri isi wumve ko uri umuntu wo kurindwa muri iki gihe cya covid wumve ko uri umuntu wo kurindwa ibikomeye wumve ko uri umuntu wo kurindwa ibiteye ubwoba kubera yuko Kristo hari icyo yavuze ku buzima bwawe hari icyo yavuze ku buzima bwacu icyo nicyo tureba nicyo twizera nicyo twatura nicyo twamamaza amanywa na nijoro kandi icyo ngicyo ngo gituma ushobora gutera imbere mu buzima bwawe Uwiteka abaho umugisha kandi abagirire neza Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kubwa ijambo ryawe tumaze kuvuga kandi ijambo ryawe ni umucyo ijambo ryawe ni rizima ijambo ryawe ni ukuri mwami reka rimurikira ubwoko bwawe reka murimurikira abantu bawe mwami mu izina rya Yesu twebwe dukoze umugabane wacu Uwiteka ariko Kristo mwana w'intama w'Imana ziko ushobora gukora ibirenze ibyo twibwira n'ibyo dutekereza n'ibyo dusaba nkuko imbaraga zawe ziri zidukorera mu mwami ndasenzere kuri uyu mugoroba mu izina rya Yesu ngo ufungure amaso y'ubwoko bwawe ufungure imitima yabo mwami ifungukire iby'ijambo ryawe ifungukire iby'ubwira ubw'ubwami bw'Imana amatwi yabo afungukire kumva ijambo ryawe mwami kugira ngo ribakomeze kandi ritume bashikama mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo icyubahiro n'ikuzo bikomeze kuba ibyawe turagushimiye ni mu izina rya Kristo Yesu dusenze mu twizeye amen.